Amahoro y'Imana nabane nabo ukurikirana hano ibiganiro bya Wabu TV Show. Ndagushoje hano kuri YouTube channel ubwo uyu munsi nkuzaniye inkuru itari nziza. Uyu munsi inkuru nzanye ntago ari yo kuvuga ibyiza, ahubwo ni inkuru ivuga yuko Bushali Bushido umwe twakunze mu ndirimbo zigiye zitandukanye, iyi nkuru numara kuyumva izakuguma mu matwi igihe cyose uzajya ukomeza kumva iyi ndirimbo. Uyu Bushali mwamenye kuri iyi ndirimbo, uyu Bushali aka kanya tuvugana n'agakiriho. Kora subscribe kuri YouTube channel ubundi bindi dukomeze kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byose bitambutse kuri YouTube channel, maze ubundi bizajye bibasha kuguha ubumenyi no kumenya amakuru y'ibyabaye hirya no hino. Twebwe tugenda dukura amakuru yizewe ku binyamakuru bigiye bitandukanye, ibinyamakuru bitanga amakuru meza kandi yizewe ariho tugenda tuyakura. Icyo ngusaba ni ukukora subscribe kugira ngo tujye tubana ku YouTube channel, umenye buri kimwe cyose uko cyagiye gitegurwa, uko cyagiye kigenda, aho cyabereye n'uko cyagenze, uho ninde wabigizemo uruhare, niki cyateye kugira ngo ubundi icyo kibe. Kora subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu bintu bigiye bitandukanye. Reba kano ka video ubundi nze nkubwire uko urupfu rwa Bushali rwagenze. Uyu tumuzi nka Bushido. Uyu Bushali mukoze mureba twaramukunze tumukunda mu ndirimbo zigiye zitandukanye. Abafana benshi nyirizina nkanjye namumenye neza neza byeruye kari Bushali Bushido ari wa muntu ushoboye mu ndirimbo yitwa Kamwe. Indirimbo yitwa Kamwe ya BMGzo ariyo bihurije hamwe abastari bagakora iyo ndirimbo. Muri iki gitondo rero muri izi saha turi kuvuganiraho ubu ngubu kano kanya uri kureba, nibwo Bushali byatangajwe yuko yitabye Imana. Bikimara gutangazwa nahise nanjye nkora inkuru ndavuga ati reka bibwire abanyarwanda bakunda Bushali ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye mu bihugu by'u Burundi, Ubugande ndetse n'ahandi hose hagiye hatandukanye. Uyu Bushali yarari mu bikitaramo cya muzika Iwacu Festival nk'uko twari tubizi mu barushanwa nawe yararimo. Aho harimo Kenny Sol, hakabamo Bushali, Bruce Melody ndetse n'abandi bagiye batandukanye n'umuhanzi tuzi nka Danny Nanone. Ariko ubu ngubu kano kanya ibitaramo bigiye gukomeza, abandi bagiye kubikomeza ariko Bushali we rest in peace. Uyu Bushali twakunze yagiye akora ibintu bigiye bitandukanye. Yagiye aririmbana indirimbo nk'umuhanzi yaririmbanye nawe ni Kivumbi. Kenny Sol ubwo bahuriye mu ndirimbo ya BMGzo riri yabita Kamwe, Ariyeli Wezi bahuriye mu ndirimbo zigiye zitandukanye, ubwo yagiye akorana indirimbo na DJ Pius, agakorana indirimbo na Aline Sano, Davis D ndetse ubwo tuzi indirimbo yakoranye na Davis D bita Bermuda aho yaririmbaga ngo umbyite gute ko binesha umutwe uwo Imana si yiyenza. Nahoraga nkutegerereje iwanyu mu gikari, nahoraga nkusengera. Uyu Bushali twaramukunze twese turabizi, ariko inkuru mbi yatashye mu matwi yacu ivuga yuko Bushali yitabye Imana. Nyamara kubona iyi nkuru nabanje njya gucukumbura neza, ndabanza ndashakisha ndavuga ati reka mbanze ndebe niba koko byabaye ari byo. Ariko nanjye naje gusanga Bushali yitabye Imana ubwo akimara kumanuka kuri stage bahurije cyane, imodoka zikirukankana zimujyana kwa muganga ngo barebe yuko bagarura, ariko biranga birangira Bushali twakunze cyane, Bushali inshuti yacu, Bushali ingagi yacu yitabye Imana. Bushali aho uri hose tumwifurize iruhuko ridashira. Wowe niba ukunda ibiganiro binyura kuri YouTube channel uzajye ukora subscribe ubundi uzajye tuguha amakuru yizewe kandi ubimenyere kugihe. Uyu Bushali niba waramukunze nawe ushobora kubigaragaza ukamwandika uvuga ati rest in peace. Uyu Bushali ibitaramo turababaye cyane kubera yuko ubundi niwe muntu wateruraga stage akayipfuka fresh akaza kudushimisha. Uyu Bushali ukuntu yateguraga scene ziwe kuri stage byabaga ari byiza, ubwo yagiraga abafana benshi cyane yendaga kugera kuri Bruce Melody. Nyamara uyu Bruce Melody we ntago abikora kubwo kuvuga ngo abantu barageze, ahubwo Bruce Melody bivugwa yuko afite abadayimoni ajyamo bamufasha kugira ngo abone abafana benshi.
ariko uyu munsi si Bruce Melody turiho, ahubwo twibereye kuri Bushari. Bushari, Imana imwakire mu bayo. Bushari, wakoze byinshi byiza, turagukunda, twagukundaga, ariko na n'ubu ngubu tuzakomeza gukurikirana imiziki yawe. Bushari, umuntu wese wamukundaga yandike rest in peace, avuge yuko Bushari Imana imwakira mu mahoro. Bushari uyu nguyu twaramukundaga cyane, none ubu ngubu tuzakomeza kumukunda, ntago tuzamwibagirwa. Bushari akimara ubundi kutangaza, bakimara gutangaza yuko Bushari yitabye Imana, njyewe nabaye nk'utabyumvishe neza, nza guhamagara umuhanzi mugenzi wiwe, nza kumubaza. Umuhanzi ndamubaza arambwiye ati nibyo koko Bushari yitabye Imana. Yego, nahamagaye umuhanzi uciriritse utarazamuka cyane ku buryo yabazwi, arangije arambwira ati nanjye inkuru ingezeho. Bushari urabona yuko ibyiza yagiye akora byari byiza cyane, ariko na n'ubu ngubu azakomeza kutugoma mu mitima igihe cyose tuzajya twumva iyi ndirimbo. Indirimbo ni indirimbo yakoranye n'umuhanzi King Kivumbi, bayiririmbye neza. Ahubwo Bushari we twavuga ko yakoze indirimbo iyo yakoze ari wenyine twaje gukunda, nayo ni iyi ngiyi. Bushari, Imana ikwakire mu mahoro. Niba ushimishijwe n'iyi video, ukaba hari ikibazo wageze kuri iyi video, twandikiye kuri WhatsApp ariyo 0788 15 00 068. Duha igitekerezo cyawe ucyunyije kuri WhatsApp, kuko ubu kano kanya comment zitari gukora hano kuri YouTube channel yacu. Tugerageje kukwihanganisha, wewe wakundaga Bushari, twihanganisha n'imiryango yiwe. Bushari twamukundaga, Bushari imiryango yiwe isigare yizeye yuko abantu twakundaga Bushari twese turi aha ngaha tuzakomeza n'ubundi gukurikirana ibikorwa byiwe nubwo we adahari, ariko ibyo asize tuzagerageza kubibungabunga neza, umuziki wiwe tukawukoresha nk'uko yawusize. Bushari umwana asize ni umwana ukunze kugaragara kuri stage. Abenshi menye mwaragiye mubona amavideo agaragara kuri stage afite umwana we. Hari na stage Bushari yazagaho yimereye nk'ingagi. Hari stage yagiye azaho ameze neza, ubona ko yateguye fresh. Ariko ubu kano kanya Bushari ibitaramo bye bye, ntagazongera kubikora. Abakundaga Bushari mbashije kubihanganisha mwese, mbasha no kwihanganisha imiryango yiwe. Wowe icyo ngusaba kura subscribe kuri YouTube channel, tuzajye tubana mu bintu bigiye bitandukanye. Nongera kwibutsa abantu ko utarakoze subscribe agifite amahirwe yo kuba yayikora kugira matafusi wa mafa.